Isi ku bafana aho muri hose, Nyagasani abareba icyoroshye, akirebe n'agasikiri wananutse, Kevin aramuserereza. Peace, peace, peace. Abantu bavuga ngo narananutse, ariko ubu muragiye ku ishuri wari segonderi rwose, ntabwo uteganya kubyibuha. Hariya ntabwo hari ahantu uri bugende ngo urye amanyama meza, iki uragira utazeye amanota meza, akaza yarananutse, bitwaye iki? Agaseke, wari umeze nk'akabwa gaturiye ibagiro, wagira wakagurube neza neza. Nyine ibyo byari kera narajya segonderi. Ubyibuha, ubyibuha, ubyibuha. Yarameze nk'akabenzi. Kunanuka burya ni byiza, ariko usibye ko narashiraho sha, ntabwo nzapfa nkize. Ari bwawe se n'ibi biraje bigende byose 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 byose. Ntimukajye munsetsa rwose. Ejo hanyuzeho umuntu arambwira ngo agasikire ingazi, ngo gasikire, ngo ubyibushye ngo cyane, agiye kukareba ngo yewe, ngo kagashyushyu, ngo kabaye gutya, ngo mana we, ngo ngiye kujya kugashyengera. Narasetse. Reka mbabwire, mukore subscribe kuri.